Niko wa mugabo we, unshakaho iki? Ndimba. Unshakaho iki? Ndimba. Unshakaho iki? Niko mwa bantu, uyu mugabo anshakaho iki? Eh? Oya, nimumbwire, uyu mugabo anshakaho iki? Habaye iki? Nshaka Mana yanjye we. Oya, habaye iki? Ubu niko we, ubu nkora icyaha? Eh? Nkora icyaha? Oya, uri umwana w'Imana. Nkora icyaha? Uri umwana w'Imana. Ndiyide, ushaka iki? Ngize neza. Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yanjye wandemeye. Kose ngize. Hmm? Ngize. Wabaye iki? Ndiyide. Eh. Nziyahure abantu babibone. Wiyahura ntabwo uzajya mu ijuru. Hmm? Wiyahura ntabwo uzajya mu ijuru. Ubundi se ijuru ubibwirwa n'iki ko narikoreye? Se uziyahura se ujye mu ijuru? Umuntu ukubwira ko nakoreye ijuru ninde? Ese ijuru ritanga akazi? Noneho rero reka nkubwire. Eh. Kubera ibintu nkorera. Ibiki? Ngewe ikintu ngiye gukora ubu, ngiye kwimanika mu mugozi. Oya, ntabwo wakwiyahura, Ndimba, ntabwo. Hanyuma Ntabwo wakwiyahura. nawe Eh. uzambazwa. Uzi igitekerezo mfite? Nuko ahubwo ntashyikira. Uzi igitekerezo mfite? Njye ngize igitekerezo. Aho kugira ngo umuntu w'umugabo ararira nk'umwana koko. Ngewe rwose ndashaka Imana we. Ubwo ari uko bimeze, Ndimba, uko uzi, reka nkwereke, ngiye kukureka urire kugeza igihe upfiriye. Rira pe. Uyu nawe ngo arafotora, ubaza urafotora, urabona nishimye. Aha ni isoni gusa, kirafotora. Ndimba, ugiye he? Ugiye he, Ndimba? Marigari. Kara. Yewe, noneho nicaye ndi kuririmba. Koko ugiye he? Kuko wambwiye ko ugiye he, kandi ugiye ujyanye n'igikapu koko, Ndimba? Koko Marigari, koko. Byagenze gute se? Byagenze gute? Ni ukuri. Wambabariye ukambwira niki cyabaye, ku buryo uza ugafata igikapu ntahari, warangiza ugafata inzira ukagenda, nakwikoza mu nzu nkabura umwenda wawe n'umwe? Ugiye he? Nibyo se koko? Ni ukuri kw'Imana, nakubuze. Wambuze. Nakubuze nyine. Kandi dore nari nkuzaniye n'akabyeri. Abana yanjye we, barada we. Ariko se ubaye iki? Ubaye iki, Ndimba? Bazi upfa kuzana ukabyeri ndebe ku bibazo byagabanuka uruhande rumwe. Ngakira, n'ubundi niwe nari nkazaniye. Oya. Dusubire mu rugo rero dutaha. Hmm? Waje tugataha. Ndumva uru ruhande. Urasiga urugo, ubaye iki? Ndumva uru ruhande byari bigabanutse, noneho nta n'akanyama se basi ngo aha noneho numve ko no ku rundi ruhande byajyaho. Inyama se basi ni nziza, na uraza dutahe. Ariko se koko? Ndahira ukuri kw'Imana. Ibiki se? Iby'ibi ibiki nyine, ibiki? Basi inyama ziraboneka nazo? Najya kuzishaka kwa Mucoma, none se ngewe ndabaga? Zizane ndebe ko naruhuka, zizane ndebe ko Duhite naruhuka. dutaha. Mwese ko byananiye nkaba nzengerezwa, byarananiye ariko ndagerageza nyewe, mwagira ngo ngewe ndishimye aho nk'ubu ngubu, ubu agahinda karanyishe, mwe murishimye, eh? Ndimba, nazize. Wazizanye? Ngizi. Ni zingahe? Nyine nzanye ebyiri kuko arizo Ebyiri. nifitiye ubushobozi. Ngakira. Fasha mwana we, ubuse ndazishobora noneho mfite amenyo? Nyine gerageza, ariko uze tugende. Mwana yanjye we. Mwana yawe ukize kandi, Ndimba, ngwino dutahe. Ubuse ndazibasha? Uraturugo. Ndazimara. Ugiye he? Mwese kuzanye duke. None se twura. Uratumaze nibura, tugende, izindi ndaziguha tugeze mu rugo. Aho se nibyo koko, Marigari? Ibiki se? Ibiki umbaza ngo nibyo? Nibyo. Ibiki nyine? Ariko uyu mugabo si umusazi? Ni ibiki umbaza? Niba atari umusazi se habaye iki? Genda Umuntu umusazi. w'umugabo aritora akava mu rugo akagenda n'imyenda. Genda Nta umusazi. kibazo mfitanye nawe. Genda umusazi. Ndi Nyine umusazi. simvuze ko uri umusazi, ariko ibyo umbaza ngo nibyo ni Marigari, byagenze bite? Ibiki se? Uretse ndebe, Mana yanjye, Mana yewe, ni inyundo bakoresheje, ni ikinubi, ni iki? Baba data we, baba data we. Ni ibiki, Marigari? Eh? Karame. Ni ibiki? Byagenze bite koko? Nibyo? Nibyo se nyine, urumva Mana yanjye, urumva iki? Urumva nyine Satani yanshutse. Mana yanjye we, Satani yagushutse? Kuki atagiye gushuka abandi akaba ari we ashuka? Nyine ubwo nyine ni ikibazo cyanjye, nagize intege nkeya. Intege nkeya. Kandi utareba aho abakuru bakura ibumba. Mana yanjye. Kandi urabizi nyine na cya kibazo cyawe nyine. None se ndimba, wagira ngo mbigenze gute koko? Ayiwe, n'utwo nashoboraga singidushoboye. Ndimba we, ntibyakubaho. Ayiwe we. Ndimba waje, Ndapfuye we. waje tugataha ukareka kwiteza abantu. Urapfuye, ubaye iki? No kwiteza abantu. Ukwiteza abantu. Harya ngo igihe gishize ntacana televiziyo, si ubwo ngubwo? Mbese wowe ntubizi? Ese umuntu yakubwira gucana televiziyo ngo iyo mu cyumba, noneho ugashaka televiziyo muri stade se ngewe? Muri stade si ubwo uvuze ngo? Eh? Uvuze ngo iki, Ndimba? Muri stade nyine, ah. Wowe se gutya wajya ureka ibyo ngibyo, cana dutahe cyangwa urore. Ntabwo nongera kukwinginga. Eh? Ntabwo nongera kukwinginga. Ugeze ngo iki, Marigari? Ugeze ngo iki? Nabeshyaga. Wabeshyaga? Mu rugero Nta nari n'amafaranga yaguhaye, nta na rimwe? Amafaranga ntayo yampaye rwose, ariko rwose Ndimbati nawe byakubaho pe. Noneho reka nkubwire kugira ngo nkire. Ndumva imbabazi zigeze ahangaha zizamuka. Reba ko hari amafaranga ufite, turebe ko zagera hano. Ese ko nta mafaranga yampaye, ko natwe Reba ko hari amafaranga ufite. Inyama byanze, byeri byanze, reba ko hari amafaranga ufite, turebe ko noneho imbabazi zazamuka, wenda zikagera mu gatuza. Amafaranga mfite nayo mfite nayishyira hamwe, ariko nayo nayaguha, ariko tukajya Yaba yaba, ngaho yaba, ngaho yaba yaba. Yazane nariya yampa. Ngaho rero dutahe, mbabarira. Mana yanjye we. Ntuvuze se kandi ngo nguhe amafaranga bishire? Ko numva zaze kuzamuka. Ndimba, waretse kundushya ko. Okay, noneho kugira ngo bize neza rero, hamagara Digidigi. Digidigi se ndamuhamagaza iki? Hamagara Digidigi. Digidigi Se Ndimba, njyewe nanyuze aho. Karembwe ku mugozi kakubwe n'umuruko hanyuma n'imbwa we. Kuri inshuti yanjye. Cucu. Kuri inshuti yanjye. Uraza unyihamagarishwa wa mbwa we. N'umuvandimwe, hari ukuntu tuba tubanye nk'abantu b'abavandimwe kandi Ndimba. Digidigi. Acha Mungu ntambamo ibirenge. Digidigi. Yes, garafure. Si rero ibintu wankoreye. Njyewe? Eh. Njyewe? Vanamo urwo runtu. Kuramo urwo runtu, abantu bose barubona. Kuramo urwo runtu. Serious? Rugiye kunsenyera urugo. Kuramo, rukuremo, kuramo urwo runtu. Urumva? Kuramo urwo runtu. Nyine nibyo ngiye kugusobanurira. Kuramo urwo runtu. Ntabwo reka ngiye ndwanya. Kuramo urwo runtu. Njye ndarwanya. Umva ukuntu byagenze, garafure. Kuramo urwo runtu. Ndimba, buriya rero hari ukuntu buri inshuti yanjye. Ndagutega ntubwo bikagaragara ko undusha imbaraga. Ngaho ndakura ngo nigwishe, ndakura mito ngo noneho. Ngaho igwishe. To. Igwishe. Singuye turambara pe. Aho si sawa? Kuramo rero. Ariko nabanje kugwa, wabibonye? Rukuremo. Banza useke, naguye. Rukuremo wicaye. Rukuremo abantu bose barubona. Rukuremo. Byari ibintu biri mu kivandimwe. Harya ngo byagenze bite muri Ukuntu byagenze. Ziba. Ntanazibyo, Satani yanshutse. Noneho njye ni ibidayimoni bya original bya. Ziba, ziba. Nazibyo, ariko njye, ariko buriya. Njyewe umva, murabinyereka cyangwa ntimubinyereka? Njye ngiye kubikwereka. Wice. Oya, njye aho kugira unyice nako Mariga, twongere ndimbata birebe ukuntu ibintu byagenze. Ni nawe washyizemo ibintu byo kunkunda cyane. Ruvanemo, ruvanemo. Reka duvane Marigari ipevere, tubigire tumwereke ndimbati. Kandi mbona umuntu wumva buriya njye nicyo nkunda, ukuntu wowe ushaka gukemura ibibazo mu kivandimwe. Reka twongere ndimbata birebe. Ngo ugire ute? Ngo wongere icyo wakongerwa muri Nyabarongo? Wongere iki? Njye. Wongere iki? Oya, iki kagenda gikora ikintu cyose untegeka ndagikora. Gikubita abantu babibone, mutimbure. Nigeze mugora? Mukubitera. Oya, uyu muvandimwe aravuga ati Yikubite. Twabigenje gute? Njye nakubwiye ukuntu twabigenje, uravuga uti twongere. Ndimba, njyewe ntege kuti ongera. Ndagushuka ukemera. Eh? Mbere washutswe nande? Ngo ni Satani. Ubu Satani wabashutse yabahuriyeho ate? Bwa mbere mu buzima wari ugize ubwenge, ariko noneho uri kwisubiraho bigahita bisubira inyuma. Satani wagushutse agashuka na Marigarita, mwahuriye mwembi na Satani? Ese ko utavuga? Ntabwo ari wowe ngo Wese wavuze, ntabwo twari turi kumwe. Okay. Oya, nta okay. Sawa. Oya, mvuga ukuntu bijya kugenda, mvuga ukuntu bijya kugenda, mvuga ukuntu bijya kugenda, mvuga ukuntu bijya kugenda. Ndimba, banza usubize ubwenge inyuma, wongere wibuke ukuntu twabanye tukiri abavandimwe. Buriya kuba ngiye nkurongoreye umugore nuko turi inshuti. Ugize ute, Digidi? Buriya ngo iyo uri inshuti Urabivuze noneho. Oya, nyine ariko nta rwango rurimo. Nta bintu twari twavuganye ukuntu wabigenza. Kubigenza se ko noneho? Satani agusutse. Njye Satani yari yanshuti, we wari wambwiye ngo simbikore bya original. Satani yagusutse. Ariko noneho nareba ikibazo. Mpa amafaranga, mpa amafaranga, mpa amafaranga. Amafaranga yatembeye. Nta mu nama, reka nkwereke none. Oya, buretse dupunguze gato, dupunguze gato. Umusuzuguro agiye Uri gushyira gukoresha inyuma. imbaraga z'umurengera. Noneho reka njye nkubwire. None kuri gutinda. Ndabyemeye, noneho ngiye kuguha ibihumbi. Kuri gutinda. Ngiye kuguha 50. 50, 5, kakobwa no mu rugo, 50. 50. 50 ahwanye n'ukuntu ndeba ukuntu uba wabigize. 60. Ese ko utavuga igiciro cyawe, wowe ntabwo wireba? Igiciro se aricuruza wanjye geraho. Okay, 70. 70 impeke. 80. Eh? 90. Hmm? 100 ntabwo ndirenza, ni mu byanga unyica. Ugeze Ubundi fata umukobwa. Ugeze ngo iki? Ugeze ngo iki? Narishyizeho ry'ibiri, 120, 120 cash. Reka nkwereke mu kadori nka 400 Yohana. Arewe, 400 se ni ipikipiki? Iyi dore urimo uratinda. Ni ipikipiki ngo, ariko wowe wavuze igiciro cyawe. Urimo uratinda, urimo uratinda, urimo uratinda. Okay, buretse, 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 buretse. Urimo uratinda, Tugiye gukora urambona. Tugiye gukora icyo bita noneho. Urimo uratinda. Tugiye gukora règle de Urimo uratinda. Tugiye gukora règle de trois, règle de trois. Kuki urimo kuninza? Nuko nawe urimo kunshyiraho igiciro gihenze. Kuki uri kuninza? Okay, reka noneho nguhe 250. Uzuza turuwasi. Marigari, tugende, ngiye kumuhe. Uzuza turuwasi. Tugende nkujyane. Umujyana he? Wagicucu, umujyana he? Nayo kuguha gusa kubera iriya gahunda okay, sawa. Icupa ririca, riri ndimba ndapfuye ubu, narangije gupfa ubu, ni nayo napfuye. Irava rero. Ngiye kuri banki nzane 300. Genda uyazane. Ibanga riri hehe? Genda uyazane, genda uyazane. Ibanga riri Genda uyazane. Ibanga riri ku mutima, 300. Ibanga riri he? Ibanga riri he? Ku munwa. Mwabyumvishe? Ibanga rya Digidigi riri ku mutima, naho iryanjye riri ku munwa. Nyine kuvuga ngo iryawe nyine rihora ahabona, ndibika ahantu nyine habona, nawe ririya ryarabuze. Ahubwo reka nkwereke, si kigiye noneho, shaka abandi noneho mukore mu business. Sibyo? Ukoremo business nyine. Bacana televiziyo, wowe ukore business. None se nyine nibacana televiziyo bakayicana ko bayicaniraga ubuntu? Reka duhere kuri Digidigi rero. Noneho urumva, dukoremo umushinga, nibaduha na desa tujye tuyemera. Nkande wakishyurira? Digidigi pe. Digidigi wamwishyura. Gushyiramo ibintu by'imimaze ukamubabaza. Gicucu, kigoryi, jya mbere, genda umubwire muyaza, genda umubwire yaza. Barazitwaye. Ihute, izo nyama zijyane nawe uzirye. Oya, naguhimye. Oya, byibaki. Zijyane ko kigenda kubibona bigenda, ariko byaratuzengereje. Nanjye ndaje ngo ucuruze, noneho aho kugira ngo nzajye mpomba sha, hasigare kuri aka kabyeri. Bakuborerwa. Oya, byibaki. Eh? Bakuborerwa. Bakamborerwe. Ubundi se ubona ntaraborewe n'ibyo baba bankorera? Bite? Urahangaha? Ndi hano. Uraho urahagaze, nta n'isoni ufite? None se nicare? Urimo uranywa byeri kandi mbajya nkubwira ngo urugabo rw'urugoryi nk'ubu ngubu ureba ahantu uhagaze, uzi ko ngiye mbaciyeho. Bande? Warangiza. Bande, bande? Ntabwo mujya muvuga amasava ngo niyo mugore ngo ugira amagambo ngo muri iki gisagara cyose. Ubundi se ntugira- Ngo niwe ugira urusaku. Ubundi se ntugire amagambo? Ngira amagambo. Ntabwo mujya mwirwa muvuga ngo Digidigi ntabwo ajya Marigarita. Amajyuna. Uzi ko ari hano hepfo wakubwira ibintu ari kumukorera? Ari kugira ate? Uwo uri aho ngaho gusa, urimo uranywa byeri. Guma nyine ungwe. Ari kugira ate? Guma nyine. Ari kugira ate? Dore igipimo. None se ntayo afite se? Amakize. Amafaranga. Ayahe se? Ayahe mafaranga? Amafaranga nyine, ubonye Digidigi nta mafaranga afite. Njye niboneye Digidigi na Marigarita noneho bari inyuma y'icyokezo, urumva, cyo kuri Mystique hano hepfo. Urumva, noneho Digidigi amuri hejuru. Amuri hejuru. Urabeshya. Hey, kiri ahangaha. Nibyo, nibyo. Nibyo. Tugende uwanyereke, tugende. Ndabimwica noneho. Ndimba, utica umuntu ariko. Ndamwica. Ndamubwira. Oya, ndamwica. Oya, Ndimba ati Ndimba. Ngwino, ngwino. Ndimba. Ndamubona ye. Umva nkubwire ariko. Ndamubona. Ndimba. Abanyarwanda cyane, kandi twishimiye ukuntu mwatwakiriye. Nitwa Munyana Analisa, ndi umukinnyi wa filime, nkaba umugore wa Papa Sava. Ntimubizi se? Nanjye muraho, muraho cyane. Yego sha. Iyo umugabo akunda kunzengereza, ntimubibona? Munshakira umugabo w'inaha ngaha uzamuraho agasuzuguro k'uyu mugabo. Garuka, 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 garuka. Hanyuma rero mu buzima busanzwe nitwa Tina Nyirinkindi, hanyuma rero nyina nitwa Marigarita, umugore wa Ndimbati. Turabakunda cyane, murakoze. Abapape, mu buzima nta kintu na kimwe kinezeza umutima nko kubona umuntu ukunda iyo akuri iruhande. Ku isi, ngewe ku giti cyanjye ni ukuri ndishimye, kandi na bagenzi banjye mwabibonye, turanezerewe cyane. Kandi ni ukuri bizakomeza bigende neza. Digitiga turi he? Ahangaha turi ni i Burundi, mu rugo iwacu kandi iwanyu. Igitega, Igitega, Mystic Night, Mystic Night Club, the most one. Sibyo? Sibyo bivuze neza ba? Bivuze neza, ariko ça dépend de l'école. Merci rero, ndishimye cyane kuba na tubatashye, Maître Tami atunye ngo tubatashye n'abandi bose. Ubwo rero turishimye cyane. Nyiragitariro ngo azaza bitari kera. Ubwo rero ikiruta ibyo ngibyo ni uko mukomeza mukadukunda, natwe tukabakunda. Nitwa Norbert Regero, ndi umukozi kuri Zacu Entertainment. Nshime cyane n'abantu bajya bayireba. Ibirenze ibyo ngibyo ni kumana. Papa Sava ari ku mutima wacu, ari ku mutima wanyu, kubera izindi mpamvu z'akazi ntiyabonetse, ariko on est ensemble. Asante sana. None se Ndimba ni biki? Igozen TV.